Twige Ikinyarwanda. Kumenya gusoma ni ingenzi mu buzima. Ntiwajijuka utazi gusoma. Iki ni ikiganiro Twige Ikinyarwanda kigenewe abanyeshuri biga mu mwaka wa mbere w'amashuri abanza. Gikorwa n'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda ku bufatanye na USAID Somumenye ku nkunga y'ikigo cy'Abanyamerika gishinzwe iterambere mpuzamahanga USAID. Mume urubuga some. Ndabasuhuje abanyeshuri mu mwaka wa mbere w'amashuri abanza. Nongeye kubaha ikaze muri gahunda Twiga Ikinyarwanda kuri radio. Muri kumwe na Dativa, umwarimu wanyu w'Ikinyarwanda kuri radio. Uyu munsi turakomeza amasomo yacu. Turasaba ababyeyi cyangwa abandi bantu bakuru kuba hafi y'abana kugira ngo babafashe kwiga. Murasabwa gutega amatwi mwitonze amabwiriza ngenda mbaha. Bana, mwakoze umukoro nabasigiye ubushize se? Nizere ko mwese mwawukoze. Nyuma y'isomo, muze kuwereka umuntu mukuru muri kumwe kugira ngo bakosore. Mbese muribuka inyuguti duheruka kwiga? Niba wibuka inyuguti twize mu isomo ry'ubushize, yibwira umuntu mukuru muri kumwe cyangwa uyivuge mu ijwi riranguruye niba nta wundi muntu mukuru muri kumwe. Murakoze cyane. Inyuguti duheruka kwiga ni ha. Ngaho tuyivugire rimwe, ha. Tuyisubiremo, ha. Mwongere muyisubiremo mwenyine. Ni byiza cyane. None se, muribuka amagambo twagiye tubona yumvikanamo ijwi ha? Ayo magambo ashobora kuba amagambo twabonye, amazina y'ibintu mubona iruhande rwanyu cyangwa se mukunda kubona, ndetse n'amazina y'abantu. Ngaho rero, nimuvuge mu ijwi riranguruye ayo magambo arimo ijwi ha. Murakoze cyane. Amwe mu magambo arimo inyuguti ha harimo igihugu, ihene, amahoro, higiro, amahane. Mushobora kuba mwabonye n'andi menshi. Uyu munsi rero ngiye kongera mbasomera inkuru. Bana, ntimukunda kumva inkuru se? Ndabizi mukunda kumva inkuru. Turiga gukoresha amagambo mashya mu nteruro no gusubiza ibibazo ku nkuru. Ndabasaba rero gukurikira mwitonze inkuru nza kubasomera kugira ngo muze kubasha gusubiza ibibazo nyuma y'uko mbasomera. Bana, muriteguye? Kwiga Ikinyarwanda. Babyeyi, inkuru tugiye gusomera abana muri iki kiganiro iboneka mu gitabo gikubiyemo inkuru zisomerwa abanyeshuri kuri murandasi ku rubuga rwa REB rwitwa e-learning. Niba ushaka kugikuraho wakireba ukajya ku rupapuro rwa 41 kugeza ku rwa 42 maze tukajyana. Niba kandi utabasha kugikuraho ntugire ikibazo, urabasha gufasha umwana gukurikira isomo utagifite. Reka twumva aka karirimbo mu gihe mwitegura. Somero uyu munsi rero yitwa ababyeyi bita kubana. Reka nsubiremo izina ry'inkuru yacu tugiye kumva, ababyeyi bita kubana. Bana, none se mushingiye ku mutwe w'inkuru yacu ababyeyi bita kubana, murakeka ko ari ikiza kuvugaho? Ni byiza cyane. Ntimuze kwibagirwa ibyo mwaketse inkuru iza kuvugaho
kuko tuza kubigarukaho nyuma yo kumva inkuru. Ngaho nimwitegure dutangire. Bana, mbere yuko mbasomera inkuru, hari amagambo abiri tuza kuyisangamo, shaka ko musobanukirwa mbere yuko mbasomera. Ayo magambo araza gutuma murushaho kumva neza iyo nkuru. Tugiye guhera ku ijambo rya mbere. Ijambo rya mbere ni umwuma. Ndasubiramo umwuma. Bana, twese hamwe dusubiremo umwuma. None se ba, muzi icyo ijambo umwuma risobanura? Umwuma bisobanura inyota nyinshi ituma mu kanwa no mu mihogo huma. Reka noneho nkoresheje ijambo mu nteruro. Nimutege amatwi. Iyo umuntu atanyoye amazi agira umwuma. Bana, namwe se mushobora gukora indi nteruro mugakoresha ijambo umwuma? Ngaho nimukore interuro mwibwira umuntu mukuru muri kumwe. Murakoze cyane bana. Ngaho mukurikire twige ijambo rya kabiri. Ijambo rya kabiri ni ubwisungane. Bana, dusubiremo twese. Ubwisungane. Twongere dusubiremo ubwisungane. None se bana, muzi icyo ijambo ubwisungane bisobanura? Ubwisungane bisobanura ubufatanye. Bana, ngaho nimutege amatwi mbaho urugero rw'interuro irimo ijambo ubwisungane. Nimutege amatwi. Ubwisungane ni ingenzi mu muryango. Bana, namwe se mushobora gukora indi nteruro irimo ijambo ubwisungane? Ngaho nimuyikore mwibwire umuntu mukuru muri kumwe. Murakoze cyane bana. Ngaho rero bana, nimukurikire mbasomere inkuru. Nimara gusoma, ndaza kubabaza ibibazo kugira ngo ndebe koko niba mwumvise inkuru kandi mwari mwakurikiye. Nimutege amatwi ntangire mbasomere. Ababyeyi bita ku bana. Susuruka, Suzana na Musoni barakurikirana. Ababyeyi babo Sugira na Mukamasabo bubahiriza uburenganzira bw'abana. Barabagaburira kandi bakabavuza. Bahora babitaho kugira ngo bakure neza. Bakiri bato babakingije inkingo zose kugira ngo babarinde indwara. Buri gitondo Susuruka, Suzana na Musoni banywa igikoma cy'amasaka kirimo amata ya soya n'isukari, bakajya ku ishuri bakomeye. Bituma badasinzira, bagakurikira neza mu ishuri. Iyo bavuye ku ishuri, basanga nyina yabo atekeye ngo baticwa n'inzara. Abatekera ifunguro riboneye. Ifunguro riboneye se ni ukuvuga iki? Ifunguro riboneye ni ukuvuga ifunguro rifite intungamubiri zose. Bana, reka nkomeze mbasomere inkuru. Abatekera ifunguro riboneye ririmo ibyubaka umubiri nk'amafi, indagara n'inyama rimwe na rimwe. Abatekera n'ibibatera imbaraga nk'ibijumba, imyumbati n'ibirayi. Kuri buri funguro ntihaburaho imbuto n'imboga nka dodo, ibisusa, isombe n'isogi. Bana, nimukomeze mutege amatwi mbasomere iyi nkuru mwumve icyakurikiyeho. Mukamasabo agaburira abana be ku gihe. Mbere yo kurya, Susuruka, Suzana na Musoni babanza gukaraba intoki n'amazi meza n'isabune. Nyina abagaburira ku masahani afite isuku. Iyo barangije kurya, abaha amazi meza atetse yo kunywa kugira ngo abarinde umwuma. Umwuma? Ubwo nyina abaha amazi menshi kugira ngo abarinde inyota nyinshi
ituma bumagara mu kanwa no mu muhogo. Reka dukomeze twumve inkuru. Iyo barangije kurya bararuhuka, nyuma bagafasha nyina gusukura ibyo baririyeho. Ababyeyi basusuruka Suzana na Musoni babishyurira ubwisungane mu kwivuza hakiri kare kugira ngo nibarwara bazabavuze bitabagoye. Ni ukuvuga ko aba babyeyi babishyurira amafaranga yo kwivuza hakiri kare. Komeze twumve inkuru. Iyo hagize urwara bihutira kumujyana kwa muganga bakamuvuza byihuse bakamushakira n'ifunguro rituma agarura imbaraga vuba. Susuruka Suzana na Musoni basa neza, bakura neza haba mu gihagararo no mu bwenge, bahorana kandi ubuzima buzira umuze. Ni ukuvuga ko bahorana ubuzima bwiza, ntibajye barwaragurika. Bana, inkuru yacu irangiriye aha. Turimo gukurikira isomo ry'Ikinyarwanda rigenewe abanyeshuri biga mu mwaka wa mbere. Ubu noneho ngiye kubasomera iyi nkuru ku nshuro ya kabiri. Ngahoraho mukurikire kugira ngo muze kubasha gusubiza ibibazo nza kubabaza ku nkuru mugenza kuba ndangije kuyibasomera. Ngaho nimutege amatwi ntangire mbasomere. Ababyeyi bita ku bana. Susuruka Suzana na Musoni barakurikirana. Ababyeyi babo Sugira na Mukamasabo bubahiriza uburenganzira bw'abana. Barabagaburira kandi bakabavuza. Bahora babitaho kugira ngo bakure neza. Bakiri bato babakingije inkingo zose kugira ngo babarinde indwara. Buri gitondo Susuruka Suzana na Musoni banywa igikoma cy'amasaka kirimo amata ya soya n'isukari bakajya ku ishuri bakomeye. Tuma badasinzira bagakurikira neza mu ishuri. Iyo bavuye ku ishuri basanga nyina yabatekeye ngo baticwa n'inzara. Abatekera ifunguro riboneye ririmo ibyubaka umubiri nk'amafi, indagara n'inyama rimwe na rimwe. Abatekera n'ibibatera imbaraga nk'ibijumba, imyumbati n'ibirayi. Kuri buri funguro ntihaburaho imbuto n'imboga nka dodo, ibisusa, isombe n'isogi. Mukamasabo agaburira abana be ku gihe. Mbere yo kurya, Susuruka Suzana na Musoni babanza gukaraba intoki n'amazi meza n'isabune. Nyina abagaburira ku masahani afite isuku. Iyo barangije kurya, abaha amazi meza atetse yo kunywa kugira ngo abarinde umwuma. Iyo barangije kurya, bararuhuka, nyuma bagafasha nyina gusukura ibyo baririyeho. Ababyeyi basusuruka Suzana na Musoni babishyurira ubwisungane mu kwivuza hakiri kare kugira ngo nibarwara bazabavuze bitabagoye. Iyo hagize urwara bihutira kumujyana kwa muganga bakamuvuza byihuse bakamushakira n'ifunguro rituma agarura imbaraga vuba. Susuruka Suzana na Musoni basa neza, bakura neza haba mu gihagararo no mu bwenge, bahorana kandi ubuzima buzira umuze. Dusomere ku ishuri no mu rugo. Abana, inkuru mbasomeye yabashimishije. Muribuka ko hari ibyo mwari mwatekereje inkuru iza kuvugaho mbere y'uko ntangira kuyibasomera, sibyo? None se ibyo mwari mwatekereje mwasanze bihura n'ibyo mwumvise mu nkuru? Reka kandi turebe niba koko twumvise neza uko byagenze mu nkuru twumvise. Tugiye rero gusubiza ibibazo ku nkuru twasomewe. Ndizera ko buri wese akurikiye. Ikibazo cya mbere kirabaza ngo ababyeyi basusuruka Suzana na Musoni bubahiriza iki? Mutege amatwi mbasubiriremo.
Ababyeyi ba Susuruka Suzana na Musoni bubahiriza iki? Waba wibuka se igisubizo cy'iki kibazo? Niba wibuka igisubizo, ngaho kibwira umuntu muri kumwe. Ni byiza ndizera ko mwese mwabonye igisubizo nyacyo. Igisubizo nyacyo ni iki? Ababyeyi ba Susuruka Suzana na Musoni bubahiriza uburenganzira bw'abana. Murakurikiye? Yego, mureke noneho babaze n'ikindi kibazo. Mutege amatwi. Ikibazo cya kabiri. Susuruka Suzana na Musoni banywa igikoma ryari? Mutege amatwi mbasubiriremo. Susuruka Suzana na Musoni banywa igikoma ryari? Ngaho ubwire igisubizo cya umuntu mukuru muri kumwe. Ni byiza, igisubizo ni iki? Susuruka Suzana na Musoni banywa igikoma buri gitondo. Nimutege amatwi mbabaze ikibazo cya gatatu noneho. Ni iki ababyeyi ba Susuruka Suzana na Musoni babishyurira kugira ngo bavuzwe bitabagoye? Ndasubiramo ikibazo. Ni iki ababyeyi ba Susuruka Suzana na Musoni babishyurira kugira ngo bavuzwe bitabagoye? Ni byiza cyane. Dore igisubizo ni iki? Babishyurira ubwisungane mu kwivuza. Ni byiza. Muteze amatwi, tugeze ku kibazo cya kane. Mu rugo iwanyu munywa amazi ameze ate? Reka mbasubiremo ikibazo. Mu rugo iwanyu munywa amazi ameze ate? Ngaho ubwire igisubizo cyawe umuntu mukuru muri kumwe. Ndizera ko mwese mwasubije ngo mu rugo iwacu tunywa amazi asukuye. Ni byiza. Bana, none se mumaze kumva iyi nkuru? Ni ibiki iyi nkuru ibigishije? Nimukurikire. Iyi nkuru itwigishije ko iyo ababyeyi bagaburiye abana neza kandi bakabavuza bituma bagira ubuzima bwiza. Sibyo se? Tugomba rero kandi gukomeza gukaraba intoki kenshi dukoresheje amazi meza n'isabune, kuko biturinda kwandura indwara nyinshi zituruka ku mwanda. Mukomeze rero kuguma mu rugo, mwirinde no kuzerera kugira ngo mutandure indwara. Ndakunda gusoma mbiha umwanya uhagije, kandi iyo ukunda gusoma ufata neza ibitabo. Ababyeyi bamfashe, mwarimu na wamfashe, inkuru nziza mudusomera zidukundisha gusoma. Kandi iyo dusoma niko twunguka ubumenyi, ngaho nimuduhe urubuga rwo gusoma. Abana, byanshimishije cyane uyu munsi kubasomera inkuru ababyeyi bita ku bana. Namwe mwabyishimiye se? Dutega amatwi umukoro. Iyi nkuru mukomeze kuyibwira abo mubana mu rugo, ndetse n'icyo itwigisha. Mukomeze kandi musome izindi nkuru mu bitabo byanyu, ndetse n'ibindi bitabo mushobora kubona mu rugo iwanyu. Turabashishikariza kuzakurikira andi masomo y'Ikinyarwanda kuri radio.
mwakoze cyane gukurikira isomo. Babyeyi, namwe turabakangura gukomeza gushishikariza abana banyu kwitabira iki kiganiro no kubafasha mu gihe barimo kugikurikira. Nimumfashe kandi dushimire UNICEF yaduha uburenganzira bwo gukoresha uturirimbo twiza mwumvise muri iki kiganiro. Yarakoze cyane. Babyeyi, iri somo ry'Ikinyarwanda abana bize uyu munsi mushobora kongera kurisanga ku rubuga ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda gishyiraho amasomo atandukanye rwitwa e-learning.reb.rw cyangwa kuri YouTube channel yitwa Reb e-learning no kuri YouTube channel yitwa USAID Somo Menye. Twiga Ikinyarwanda. Iki cyari ikiganiro Twiga Ikinyarwanda gikorwa n'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda ku bufatanye na USAID Somo Menye ku nkunga y'ikigo cy'Abanyamerika gishinzwe iterambere mpuzamahanga USAID. Mume urubuga, some.